Ijisho kugenda. Ese wa mugabo twashakanye ari hehe? Niwe wananteye n'umwako. Ntabwo nari bugende arivuga ariya magambo ngo nkunde tsinde. Oya, niwe watumye n'udufaranga twanjye ntubura. Kera bajyaga bambwira ngo habaha abateramwaku, nkabipinga. Ubundi wagenda umuntu akuvugaho turiya tugambo ukanatsinda, wagera ku kiburiya ra? Nta kintu wageraho. Hari umuntu wanashatse nabi yangazarire. Ntangaza. Yes. Ntangaza. Ndakumva. Bite byawe? Nta. Se madamu? Oui. Ni iki? Ndi kwitera makeup. N'ibyo binete ndi kubona bigaragara mwaho aho ngaho se? Iyi bayita Snapchat. Iki? Snapchat. Hanyuma se ko wagira ngo ushaka kugenda utanekeye? Ntubizi ko hari match? Hari? Hari match. Ni ukuvuga ngo iyo hari match ntabwo mba ndi burya. Warabyibagiwe. Iyo hari match ugomba kujya mu gikoni ugateka, papa. Kubera ko hari match? Kubera ko hari match. Nyirangaza, uzi ko unaniye, uzi ko unaniye wikira muri ibyo bintu Keza. byawe. Wow, side nyirangazaje. Ubundi tugende dukute bariya baginga. Abaye baginga? None bariya baginga turagenda mvana twe ikipe yanjye iri butsinde. Nyine banza ntekere ubone kugenda. Ariko ndaba ntwika, sinjye umukobwa, sinjye mudamu nigize umukobwa, sinjye mudamu mwiza uri buze kuba uri hariya ra. Eh? Sinjye mudamu mwiza uri buze kuba uri kuri match. Rero reka njye nigire muri match. Nyine banza ushyireho agaceri, imboga ndazitekera. Tuza umutima hamwe. Iyo nyirangazari yapanze ikintu aba agomba kugikora. Iyo hari match, match ni match. Match ni match. Match ni match. Umugabo ni umugare, nyine umugabo wawe egare hasi ya match. Umva nkubwire rero, umunsi umwe match bari mu cyumweru, mugabo wawe ntiyaduteranye, sibyo? Ntangaza. Nyamara iyo umenya ko ufite umupira wo kureba wari kuzinduka ukantekera nanjye nkasigara Ariko meze neza. ariko reka nkubwire, tujye turetse ibintu by'urwenya n'ibintu byo gusetsa, amaboko yawe ararwaye. Mbese njyewe naje guteka? None se ninjye waje guteka? Niko kazi k'umugore. Nta hantu byanditse ko ari akazi k'umugore. Ubyumva ibyo? Nturabyumva neza? Ngaho genda. Reka nigendere, kandi sigara uri guseka. Nseka. Mwenyura. Nseka kuko ngiye kubwirwa. Nyangaza, Mwenyura. reka. Ariko ivana umushiha aho ngaho, ndeba hano usigaye uri kumwenyura. Ndakwiyamye igihe. Aho kunyiyamikiye. Eh? Ndeba hano nanamwenyure, ndebe ko usigaye wishimye. Udatuma n'ikipe yanjye itsindwa, nta mahirwe. Ngira uyikinire. Oya, nta mahirwe. Nta mahirwe ngo ni njyewe uri buyikinishe. Oya, ndashaka ko umpa amahirwe ukagenda guseka umeze neza. Genda ameze neza. Oya, reba hano baromantika wanjye. Dukomeze twicarane, ntujye kureba ibyo bipira byawe none. Ngo ngwiki? Eh, si ibyo ushaka. Ariko ndasa neza. Wamaze. Nyine ndeba nimba ndi gusa neza. Urasa neza. Sawa, bye bye. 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 Bye mwana. Bye. Kora ahangaha ariko mwakoze, wiyiteho. Ariko wowe waraye ukarabye ubundi? Ariko bimeze bite none? Neza. Ni ogi. Kabisa. Umva nkubwire rero. Ibyo mwigize. Tugiye Ibyo mwigize. kubakubita. Arsenal ibintu igiye kubakorera mwe Liverpool. Liverpool yanjye nyihagazeho gutya n'amaguru abiri. Wemera ko na betinze se nateretseho? Ubundi waje ufite amakuru. Ngo wiki? Waje ufite amakuru. Ikipe yanjye ihagaze neza muri iyi minsi. N'ikimenyimenyi barakubita bine ku Ngo busa. wiki? 4-0. Mwebwe noneho turabatsinda 4-0. Abyihorere. Nicyo bita gusangira n'umuntu udakoramo. Twaje tubanyagire, tubakubite Ariko nk'abadahari. uzi ko wabyibagiwe, iriya kipe yanjye utari kwiyibuka. Waje nta makuru Uriya ufite. mukinnyi mushyashya se uramuvuga iki? Uriya mukinnyi mushyashya duheruka kugura uramuvuga iki? Hano mushya nyine. Noneho mba nkubwira, ikipe yanjye iratsinda ikindi cya kabiri n'itsinda zahita n'abagura inzu. Tubetinge se? Namaze no kuyishaka. Tubetinge. Tubetinge se? Ndabetinga kangahe? Ndabetingira ikipe yanjye, nawe mbetinge nawe. Betinze nyine, baje bayirye. Baje bayirye. Reka Baje nkihorere. bayirye rwose. Ariko se bandya hehe? Ujya ubona n'igicucu ujya n'ikipe yanjye. Umva nkubwire, ni gutya ibintu bimeze neza. Ariko ubundi wavuye wajya ufana ikipe zitsinda, wavuye kuri Arsenal ukaza kuri Liverpool, ubundi buri mu biki? Baje kugutsinda amagambo. Ako bansinda wowe. Baje Ubwire. kugutsinda. Umva inama itari iy'agakecuru. Va kuri buriya bukipe buba butsindwa zagaragwe no kuri Liverpool yanjye. Turabibara. Twereke ibintu twikorera. Turabibara tubibonye. Jya Tubyihorere. ku ikipe itanga umunezero, Ngwino papa. bagutsinde, tugende bagutsinde rwose. Njyewe ariko bansinda gute? Nakubwiye ko n'ikibazo. Ijisho kugenda. Ese wa mugabo twashakanye ari hehe? Niwe wananteye n'umwako. Ntabwo nari bugende arivuga ariya magambo ngo nkunde tsinde. Oya, niwe watumye n'udufaranga twanjye ntubura. Kera bajyaga bambwira ngo habaha abaterankunga nkabipinga. Ubundi wagenda umuntu akuvugaho turiya tugambo ukanatsinda, wagera ku kiburiya nta kintu wageraho. Hari umuntu wanashatse nabi nyirangazarinde. Ntangaza. Yesi. Ntangaza. Ndakumva. Bite byawe? Ntabwo ari amahoro. Nanjye umenye ko atari amahoro. Ndagira ngo mubaze amafaranga yari ari hariya, niwe wayajyanye? Amafaranga yasanze magenzi yayo. Ngo? Amafaranga yasanze magenzi yayo. Amafaranga wayajyanye muri banki, wayajyanye muri SACCO, wayajyanye he? Yasanze bene wabo amafaranga. Nyine wayajyanye he? Wese. Yaha ayandi bawe. Mu yihe banki? Banki se? Njye ubwo bwenge ndabugira uko ubizi, ntabwo ubwo bwenge mbugira se. Uko umuntu akubita undi ngo iki? Ntabwo nyirangaza ubwo bwenge nabugira. Ha, 10,000 byagiye, nyirangaza. None se? Nyirangaza, wanyweye n'inzoga? None ntazi ushinzwe iki se ubundi? Okay, icyo nshinzwe ni amafaranga yanjye. Amafaranga yawe wajyanye hariya uyashyize? Nakubwiye ngo kumva njye nagiye. Umuntu waguhamagaye ni? Umva, barira wireba, ushinzwe kumenya abamuhamagara ubundi? Okay, ibyo ntabyo nshinzwe. Amafaranga yanjye yari hariya, wayajyanye he? Ndakubwiye ngo amafaranga Ese wayajyanye? Amafaranga ni ayawe cyangwa ni ayacu? Ariko ninjye wayakoreye. Ariko ni ayacu. Kuba ari ayacu, ari hehe nyine? Rero amafaranga yacu twayanywereye. Twa cyangwa wayanywereye? Si turi umwe se? Njye nyirangaza, ese uko wasinze njye nasinze? Turi umwe. Ntabwo ndi umwe n'umusinzi. Njye ndi muzima, wowe wasinze. Turi umwe. Amafaranga ari Iyo hehe? nanyweye ubwo uba wanyweye, niyo nabetinga nkaribwa uba wariwe. Iyo wakoze iki? Ngaruko. Wabetinze? Ariko wagira ngo nta nubwo wumva. Ariko rwose babimbwira. Abandi bakubwira. Babimbwira. Abandi bakubwira. Nyirangaza, umuco wo kubetinga wo kuhehe? Ako wambabariye ubu si iyo iriya nzu n'ikibanza nari nagishatse, iyo mbetinga nkarya iriya nzu ntabwo twari buzayibanemo. Ikibanza cy'iki? Ubu wagiye gukina urusimbi uvuga ngo uraguramo inzu? Njyewe nyirangazari nagiye gukina urusimbi, nari nzi ko ndi buguremo, ndi buryo ndi buguremo inzu, none menye nta n'ay'umunyu, ahubwo zo n'ayandi. Ko nagiye ndabona kabisa, ubu nibwo nangiye kubona. Ariko ubona iki? Cyangwa se reka mubwire, si ureba, reka mureke uryame, ariko inzoga zikigushiramo ushaka ahantu kuri 10,000 byanjye nabikoreye bimvunnye, kandi turongera kurarana ari uko umpaye amafaranga yanjye, wabyumvise? Wowe ujye wibuka ko njye ndi umugore wigenga. Ibyo bintu uri kubwira ntabwo bari kumwe nawe. Wowe komeza wigenga, ariko mu yanjye nta muntu ujya Mu wigenga. ni ayacu, ntabwo ari Ayanjye, ariko ayanjye yahe? Ca bugufi. Sawa, ca Nyirangaza. bugufi rwose. Ibyo bintu nabimbwira, inzoga ntizigushiramo. Ariya mafaranga nayabetinze yose, iyo nza ntisindishije yari mu mpamvu.